n'urukundo. Icyo nicyo kintu cya mbere wareberaho cyangwa wabona nimba ufite Mwuka Wera cyangwa waramwuzuye. Nta kindi kimenyetso kindi urebye usibye muri ibi ngiye kukubwira. Icya mbere n'urukundo. Data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo, turi imbere yawe muri aya masaha. Reka gukora kwawe gumye kuri twebwe, reka Mwuka wawe Wera agumye atuyobore kandi aba ari we kutugenga mu byo dukora byose. Utwambika imbaraga tugiye tugisha inama ibikwiriye. Data, ndagusabye ninginze nk'uko ijambo ryawe tubwira ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana bawe. Utwambika imbaraga tubashe kuzura Umwuka Wera, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yesu ashimwe mukunzi wa Irera TV1, muri kumwe na Sibomana Anastase. Utarakora subscribe ukande kuri subscribe kugira ngo video yose dushyizeho kuri iyi channel uzajya ubasha kuyibona, kandi ukore na like kugira ngo Imana iguhe umugisha kandi igumye bane nawe. Kandi ndagusabye kugira ngo ujye utanga icyifuzo, utanga igitekerezo n'inyunganizi unyuze muri comment. Sangiza iyi video bagenzi bawe unyuze muri share. Imana iguhe umugisha cyane. Uyu mwanya muri iki kiganiro tugiye kuganira ku bintu, ku bimenyetso ukwiriye kugendera kugira ngo umenye ko wuzuye cyangwa ufite Mwuka Wera. Imana iguhe umugisha cyane. Ikimenyetso cya mbere cyangwa icyo warebaho cya mbere cyuko ufite cyangwa wuzuye Mwuka Wera n'urukundo. Icyo nicyo kintu cya mbere wareberaho cyangwa wabona nimba ufite Mwuka Wera cyangwa waramwuzuye. Nta kindi kimenyetso kindi urebye usibye muri ibi ngiye kukubwira. Icya mbere n'urukundo. Mu gihe ufite urukundo muri wowe hari n'ibindi bikuranga. Ufite urukundo muri wowe ugira gusurana. Atari gusurana wowe ugira ngo ujye gufata amakuru ubone ibyo wavuga ku bandi, ibyo babeshyira. Oya, si ukujyana amazimwe kugira ngo ujye kubibwira abo ngabo usuye. Oya, ni bya bindi by'urukundo. Nitsanga hari icyo ndafite cyangwa bura nimba ufite icyo wabimufashamo umufashe. Ikindi kiranga urukundo mu gihe urufite mbese ni ugufashanya. Nimba hari icyo urusha mugenzi wawe umufashe. Ariko gufasha ntabwo tuvuga gufasha ngo ubanze uvuze ihembe nk'uko Bibiri bivuga ngo nujya gufasha ntuzajya ubanza ngo ubimenyeshe ugire itangazo yuko ugiye gufasha, cyangwa nimba hari n'uwo wafashije si ngombwa kubitangaza. Urwo ni rwo rukundo nyakuri. Imana ishimwe cyane. Ikindi kiranga urukundo ni uguhugura. Nimba ufite icyiza wamenye, nimba hari ibyo wamenye muri we wasobanukiwe, ushaka gutanga inama, yigire mugenzi wawe. Nimba ubona inzira mbi arimo ishobora kumugusha habi, mugira inama, muhugure, mube bugufi. Ibyo nabyo ni urukundo. Imana ishimwe cyane. Icyo cyari ikimenyetso cya mbere cyemeza nimba ufite Umwuka Wera cyangwa wuzuye Umwuka Wera, ni urukundo. Icya kabiri, ibyishimo. Ibyishimo ni ikimenyetso cya kabiri kikumenyesha yuko wuzuye cyangwa ufite Mwuka Wera muri wowe. Iyo ufite ibyishimo ni ukuvuga ngo bya byishimo byawe ugerageza kubisangiza n'abandi, ubisangiza n'abandi bibageraho. Kandi iyo ufite ibyishimo, ikindi muri wowe ugambirira neza. Iyo ufite ibyishimo ugira kugambirira neza. Imana yacu ishimwe cyane. Kandi ikindi, iyo ufite ibyishimo ugira gushima muri wowe, ugira gushima kandi ugira no guhimbaza. Bishatse kuvuga iki? Nimba ugize guhimbaza, ni Imana uba urimo kuzamura hejuru, watambira Imana, wayiririmbira, ugira mbese gushima, ugira gushima. Imana yacu ishimwe cyane. Ikindi cya gatatu kiranga yuko ufite cyangwa wuzuye Mwuka Wera ni amahoro. Amahoro, iyo ufite amahoro muri wowe, hari ibiranga amahoro, hari ibyerekana yuko ufite amahoro. Ntabwo wagira amahoro udafite kwizera muri wowe. Nibibaho. Iyo ufite amahoro, kwizera kuba guhari. Kandi ntiwagira n'amahoro ufite ubwoba muri wowe. Icyo ni icya kabiri kiranga amahoro. Iyo ufite amahoro nta bwoba uba ufite. Ibyo bintu nibibana. Amahoro n'ubwoba nibibana. Mu gihe mbese wumva uguwe neza, ufite amahoro muri wowe, nta n'ubwoba uba ufite. Imana yacu ishimwe cyane. Kandi ikindi kiranga amahoro ni ukunyurwa. Iyo unyuzwe, amahoro aba muri wowe.
Imana yacu ishimwe cyane kandi habwa icyubahiro. Ikindi kimenyetso cya kane cyerekana yuko wuzuye Mwuka Wera cyangwa umufite ni ukwihangana. Iyo ugira kwihangana muri wowe uba ufite Mwuka Wera. Mbese Imana ikimara kuzuza Yesu Kristo Mwuka Wera ajya mu butayu, Mwuka Wera amujyana mu butayu, Yesu Kristo yagize kwihangana. Inzara yaramwishe iminsi 40 n'amajoro 40. Satani araza aramushushanya aramubwira ati ibi niba ubigenje gutya wamererwa neza, ibi niba bigenze gutya waba icyamamare, waba umusitari. Ariko ibyo ngibyo kuko Yesu Kristo yari afite Mwuka Wera muri we, yagize kwihangana. Ibyo byose niyabirebaho areba intumbero y'icyo agamije gukora ku isi. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ikindi kimenyetso cya gatanu kikumenyesha yuko wuzuye Mwuka Wera ni ukugira neza. Iyo ugira neza, reba, iyo ugiriye umuntu neza we byumvikane aranezerwa aranishima. Ariko iyo ugize neza unezerwa. Ako iyo wagize neza ubikuye ku mutima, iyo wagize neza ubikuye ku mutima ugira umunezero uruta wa wundi wagiriye neza. Kugira neza ni ikimenyetso kikumenyesha yuko ufite Mwuka Wera muri wowe, wuzuye Mwuka Wera. Imana yacu ishimwe cyane. Ikindi cya gatandatu cyakumenyesha yuko wuzuye Mwuka Wera cyangwa ufite Mwuka Wera ni ingeso nziza. Iyo ufite ingeso nziza, iyo ufite Mwuka Wera, ingeso nziza muri wowe ziraza, ukumva muri wowe hari ibineza neza bikurimo byo kugira neza. Imana yacu idufashe. Iyo ufite kugira neza muri wowe, iyo ugize neza, hari icyo urimo kumenyesha mu bandi, hari imbuto urimo kwera mu bandi, hari ibyo bakureberaho, ibyo bakwigiraho. Rero ni byiza, kandi ntiwakwigisha ibyiza udafite Mwuka Wera. Kugira neza ni ikimenyetso kikumenyesha yuko ufite Mwuka Wera muri wowe. Icya karindwi, ikimenyetso cya karindwi cyakumenyesha yuko ufite Mwuka Wera cyangwa wuzuye Mwuka Wera ni ugukiranuka. Gukiranuka ni ikimenyetso cya karindwi kikumenyesha yuko ufite Mwuka Wera. Gukiranuka, hari gukiranuka ku bantu, hari no gukiranuka ku Mana. Imana y'ubwayo hari ibyo igusaba, hari n'ibyo igusaba gukora, hari n'ibyo wowe ubwawe wahize, hari n'ibyo wayemereye ugomba gukora. Iyo ubikoze ari ibyo igusaba n'ibyo wowe wayisezeranyije, ubu urimo gukiranuka ku Mana. Ku bantu hari ibyo wababwiye, gukiranuka ko ku bantu hari ibyo wababwiye, ibyo wabasezeranyije, hari ibyo wahize kuri bo. Mbese ari abo gusura, ari ab'amadeni, ari iki. Iyo ugize gukiranuka kuri bo, Imana ibana nawe, kandi nabyo biba biri mu bimenyetso by'uko ufite Mwuka Wera. Ikimenyetso cya munani kikumenyesha yuko ufite cyangwa wuzuye Mwuka Wera ni ukugwa neza. Kugwa neza, iyo ugwa neza uba ufite Mwuka Wera. Iyo ufite Mwuka Wera, kugwa neza biraza byizana, ntabwo ari ibintu ushakisha, ntabwo ari ibintu uhatiriza. Ugwa neza, ugwa neza. Mbese mu mutima wawe uba ubohokeye kumva kugira neza cyangwa kugwa neza ari ibyawe. Ntabwo ari ibyo usaba, ntabwo ari ibyo uhatirwa, ntabwo ari ibyo usabwa n'abandi cyangwa bagukuriye. Oya, ibyo ngibyo birizana mu gihe ufite Mwuka Wera. Ikimenyetso cya 9 kikumenyesha yuko ufite cyangwa wuzuye Mwuka Wera ni ukwirinda. Iki kimenyetso cyo kwirinda kiba kije guhamya yuko hari ibyo ufite muri wowe by'agaciro ugomba kugira ngo tugomba kurinda. Niyo mpamvu ikigiye kukubaho cyose cyangwa n'icyo ugiye gukora cyose ukigiramo amakenga. Icyo ngicyo ukigiramo amakenga, Imana ishimwe cyane. Ugira kwirinda muri wowe, Imana ishimwe cyane. Iki ni ikimenyetso nacyo kikwereka yuko ufite Mwuka Wera. Murakoze rero, Imana ibaho umugisha. Mu gihe ibi bimenyetso utabifite kandi uvuga ko ufite Mwuka Wera cyangwa wuzuye Mwuka Wera, ntabwo biraba. Ahubwo ingingo Imana kandi uyisabe n'imbaraga
kugira ngo ikuzuze mwuka wera, kuko ibi bimenyetso birahita bikubonekaho. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Reka dusenga Imana, kandi Imana ibaha umugisha. Data wa twese uri mu ijuru, Imana idukunda, Imana itwitaho uko bwije n'uko bukeye, uri Imana itwifuriza ibyiza. Ibimenyetso bya mwuka wera, reka utwambike imbaraga, twuzuze mwuka wera, abagabo buzuze mwuka wera, abagore buzuze mwuka wera, abantu buzuze mwuka wera, abasore, abakobwa, abakecuru n'abasaza buzuze mwuka wera. Ibi bimenyetso bibabonekeho, kandi kugira neza kwawe kuboneke kuri buri umwe wese, kugira ngo tuzabane nawe mu gihugu cyo mu ijuru. Imana yacu ishimwe kandi uhabwe icyubahiro. Amen. Murakoze, Imana ibaha umugisha. Bakunzi mwamukurikiriye kino kiganiro cyo kuri Irera TV1, murakoze kudukurikira, kandi bashimiye yuko muhorana natwe, mudahwema kubana natwe no kutugira inama muri comment no gusangiza bagenzi banyu iyi video munyuze muri share, kandi ukore na subscribe nimba utarayikora, kugira ngo video yose dushyize kuri iyi channel uzajya ubasha kuyibona. Imana ibaha umugisha. Mwari kumwe na Sibomana Anastase.